Bo mu Burundi habaye ibintu by'urujijo kugeza ubu none. Mu masaha y'umugoroba twagiye kubona tubona amashusho arimo aturuka mu gihugu cy'u Burundi, bariho bagaragaza ko ngo i Bujumbura hahiye. Ubwo abatwumva bumve ko ariyo majwi yavaga i Bujumbura ahitwa i Musanga ku mugoroba. Musaga. Musaga. Ku Musaga. Ku Musaga ku mugoroba, aho havutse guturika ngo ibigo bya gisirikare ni bitatu. Hari Cya Kambase. Musaga nicyo cyaturitse. Ah, we haturitse Kambase kirara ku Musaga. Amakuru avuga ko ngo inkongi y'umuriro yibasiye ububiko bw'igisirikare, ngo hari harimo za bombe, amagrenade n'iki byose. Ibyo bintu rero N'amadrone. Na za n'amadrone. Ibyo bintu rero iyo umuriro wigezemo ngo biturika bugori. Darasha imenagitero. Eh. Imenagitero ahise avuga ati: "Umuriro tuwusanga aho uri, wowe nande?" Reka imenagitero byihorere wa mugabo we. Ariko niwe ubivuze, kubera ko ntabwo ijwi rye ntaryo twumvise, niwe ubivuze. Dore ngibi iriya. Byanditse muri comment. Yabyanditse, ahise yandika ati: "Twebwe umuriro tuwusanga aho uri, wowe Hanyuma, nandi gute?" Indi version ya kabiri ikavuga ko ngo hari drones zarashe muri Kambasi. Zivuye he? Aho zavuye Ntaramenyekana. ntabwo haramenyekana, ariko umva hari amakuru abiri. Perezida w'u Burundi, Son Excellence Evariste Ndayishimiye, yavuze ko ngo ari uguturika kwabaye guturutse ku nkongi y'umuriro, ariko andi makuru aca impande akavuga ko ari drone yarashe muri Kambase, irasa ku bubiko, kubera ko ngo hari amadrone yari abitse muri Kambase. Bivuze Bivuze ko cyaba ari igitero cyagambiriwe. Ni ukuvuga ngo hari ibintu bibitse hariya muri base. Ni base. Muri base niba bihabitse, hari ufite impungenge ko byazamukoraho, akaba yohereje ibyo kujya kubiturikiriza aho biri akoresheje drone z'amakamikazi. Iyo version ya kabiri ivuga nicyo ishatse kuvuga. Siko nkubwiye ibyo version ivuga, urambaza niba ibyo ishatse kuvuga, kandi nakubwiye icyo iryo tuturuju nshaka kunjyanamo ni Arimo Kugira arashaka ngo kuvuga turusheho aho kumva. utavuze. None se icya mbere sinageze i Burundi, urimo urambura ngo nicyo nshaka kuvuga iki? Nkubwiye ngo amakuru yandi aravuga ko ugumana ko ugakoresha mu buryo nkavuzemo. Ahubwo ushobora gusanga atakumvise Cedric. Uburundi bwo bwahise buza burasobanura. Ariko hano hari ikinyamakuru cyitwa SOS Media Burundi gifite kanze mpereze uriya muhungu witwa Didier kugira ngo na Derek abashe gusoma, cyandika mu Gifaransa. None se bya SOS Media Burundi? SOS Media Burundi. Ko batanga version n'ubundi yo gukeka no kuvuga ibyo Burundi bwavuze. Ariko aha ngaha turi kuvuga, ubundi se wagira ngo hari icyo ushobora kuvuga kitavuzwe ahandi? Kandi baratuza hano arimo kubivugaho. Aha baratuza, hari ibyo avuga. Kuri uno mugoroba habaye isanganya ry'umuyagankuba mu ikambi ya gisirikare iri ku Musaga, aho ahari ububiko bw'ibigwanisho. Kubera umuyagankuba watumye hasha imangazini yarimwo ivyo bigwanisho, haca haba ukumvikana ko ibisasu vyaturaguritse. Ni ivyo vyonyene, ntihagire abandi bagira ngo ni ikindi cabaye. Ni uguhumuriza rero abantu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo ntihagire amasanganya menshi aba. Umuyagankuba bamaze kuwukuramwo, ico ni ica mbere. Ica kabiri ni uko abegereye aho hantu ku Musaga bari hafi batoje urugirika ngo baje kure birukange, boguma aho bari, kiretse abegereye aho hantu. Abegereye aho hantu cane ndibaza bamaze kubikora, bigiye inyuma gato. Mugabo abari za Gasekebuye, za Kanyosha, hehe, Kinindo, ntihagire aho baja, bagume hamwe, ntihagire ikintu gihava ngo bahure n'amasanganya y'ivyo biriko biraturagurika. Rero inzego zibijejwe ziriko zirakora ibishoboka kugira ngo ivyo bize guhagarara. Abantu borema, si ibitero vyabaye nkuko bamwe bari batanguye kubivuga, ndama na gato. Twagomba rero guhumuriza bene igihugu yuko ababijejwe bariko barakora ibishoboka kugira ngo barabe yuko nabo bakomeretse bajana kwa muganga. General Gaspar Baratuza arimo agaruka kuri icyo gite, ku cyitwa igite, kuri uko guturika. We ntabwo we kubyita igitero. Iyo sanganya w'umuriro. Guturika. Ni impanuka. Umuyaga nkuba se ubundi ni iki? Ni umuriro w'amashanyarazi. Amashanyarazi yitwa umuyaga nkuba. Nangiza ngo ni inkuba yakubise. Oya, ni amashanyarazi. Ubwo amashanyarazi yateje inkongi. Yego, niko. Inkongi yari mbega iyo circuit yabereye mu bubiko bw'intwaro. Yego, ni nk'inzu, inzu isanzwe ihiye n'ibyari birimo birashya. Noneho habaho ko ibyendaga gushya harimo n'ibiturika, bigaturika rero, kuko iyo bihuye n'umuriro n'ubundi biraturika n'ibisanzwe. Amakuru Ahubwo akavuga ko- nimumbwira ko iyo ntuza, iyo accident yabaye mu bigo birenze kimwe, ntabwo coincidence yo ihita Ibigo nyamara ngo ni bitatu. Aha mu bitangazamakuru uravuga muri Harimo ikigo kambase kimwe. gusa. Ngo ni base rega, ngo ni Ngo ni nubwo base. bayita base, ubwo ni hari Nka irindi zina base. ari kuvuga uyu. Ku Musaga. Aba ari ryo dukoresha, naho base ubanza ari base, hari simbizi. Nibiba byabaye mu kigo kirenze kimwe, kuko icyo kigo kiba kiri isolated, ariko hari abantu batubwiraga mu nimugoroba ngo mu bice bitandukanye ngo bya Bujumbura ngo hari amabomba ari guturika. Alphonse nuko azanye version namubaza nkabona arasimbukana. Oya, ntabwo ari ukugusimbuka. Ataragurika. Naho iriya version azanye, abantu bari Bujumbura twavuganye bavugaga ko bo bakurikije uko babibonye hari ibintu bishobora kuba byaturutse hafi hakurya ya Uvira, biraza bitera guturika hariya, ariko ibyo bintu byaje ngo ntibyakaga. Ariko wumvise General Gaspari Ntibyakaga. nawe muri Ni ukuvuga ngo interview asa ikintu cyaje n'uwihakana. kitaka kikagwa aho hantu kikahatera umuriro gishobora kuba ari twa drone. tudege tutagira abapilote. Iyo ni version y'abaturage. Ni version y'abariyo hariya. Y'abariyo. Aha, ariko ubuyobozi bwo buravuga buti amashanyarazi. Erega iyi ni PR. Uyu nguyu buriya bano bavugizi bose ujya ubona baba bakora icyitwa public relations, habamo akantu kitwa protection of the image ya kampani y'igihugu y'iki nyine, kurinda isura y'icyo ukorera. PR agomba kwiyeranja rero. Kuko Abarundi baravuga ko n'ubundi muri iki gitangazamakuru cyaho ngo sur les réseaux sociaux évoque une possible attaque sophistiquée avec des pertes humaines parmi les militaires et la destruction du stock de munitions. Baravuga ko ngo hashobora kuba hari igitero cyabaye cy'ikoranabuhanga gikoranwe ubuhanga, kandi ngo hari n'abantu bapfuye bari abasirikare bari aho hafi nyine y'ahabikwa ibyo bisasu. Andi makuru akavuga ko iyo kambase cyangwa se base, byise uko ushaka, mu rundi wenda twumva akoresha aka voice note atubwire, niho hari gereza nkuru ya Mpimba, ngo byamaze guturika, abanyururu bashaka gucika barabarasa, ngo hapfuyemo abantu batandatu, abandi Batandatu. benshi barakomereka. Ayo ni amakuru atari vérifié mu buryo buri independent, ariko arimo aravugwa. Abarundi ntabwo bahita Bashatse batangaza. Gushyiraho gucika cyangwa ububiko bw'intwaro iyo ari bwo Ngo burimo guturika. Iyo ari bwo buturitse mbere y'ibindi, hakaba harimo n'amadrone. Wibuke muri iyi ntambara yo mu burasirazuba bwo hagati, intambara y'amadrone yigeze kuri Kameza, kandi aho zahagurukiraga n'ubundi hari mu Bujumbura, ugendeye ku makuru twari dufite icyo gihe. Urumva, ntabwo abantu bari gutekereza ngo ni impanuka cyangwa si impanuka, nabo bafite ahantu bahera nyamara batekereza ko byaba atari impanuka. Nanone dukurikije, ugiye gusa n'uhuza ibintu n'ibindi, ukareba emplacement cyangwa se location ya Bujumbura, ukareba n'ibitero byiriwe hakurya ya Bujumbura ku munsi w'ejo, ngo kuri Za ligne de Minembwe. front hose, ngo kuri ligne de front hose ngo hari habaye attaque, ushobora gutekereza uti none se bavuze bati reka aho hantu habitse ibyo bintu, ko mu makuru bavuga ngo ahantu hari habitse za drone, kandi abo bantu baravuga ko baraswaga na za drone zituruka i Bujumbura, byashoboka ko bavuga bati noneho reka tubanze tujye kuzica amababa, dukore utuntu twacu twitonze. Yego. Ni ibyo ngibyo nyine nkubwira ngo niba drone ziba deployed from Bujumbura, kandi tukaba cya gihe wari uri kuvuga ngo ntuze imanagitero, ari kuvuga ngo umuriro turawusanga aho uturuka. Hari igihe ushobora kujya gushaka aho bihagurukira, akaba ariho usenya. Mu bantu bagize ubwoba bwa mbere kw'ibi bintu harimo perezida wa Chad. Erega hariho amasite agiye atandukanye, nuko imbuga nkoranyambaga zo zavuga ziti "tentative de coup d'état". Ahubwo ambasaderi w'igihugu cy'Ububirigi mu Burundi hano, ubushobozi kandi ndebe ko buboneka, ngo yaba yavuze ko ngo nyamara ngo ni ukurasana, kurasana. Kurasana. Kurasana, ni ukurasana kwabayeho w'Ububirigi mu Burundi. Nyamara amakuru avuga ko ngo ari ahantu hashobora kuba hageragejwe itembagaza ry'ubutegetsi. Ubwo ni Nibyo ukuvuga nyine. ngo kudeta. Tentative de coup d'état. Tentative de coup d'état. Urumva, akose dede, ndebera kuri konti yanjye ya X, hari comment y'umuntu witwa Norbert Habineza, yavuze ati: "Nawe koko," ati: "se amashanyarazi ajugunya bombe mu mpinga?" Ahita ashyira muri.